Utugoye noneho pe. Reba, nsigaye ndatwayura, nabuze n'icyo nashyiramo, ndabura mu nda. Mbega ushyizemo ikiyo washira, reba ugasanga nini warika buriya, kuko weho buriya ngo petit frère wanjye, buriya nta kintu wanatekereza nawe urebe ko twarya kabisa wenda n'aya manywa. Umva nkubwire, turahiriwe ntituharaye. Ejo bundi twarabwiriwe turaburara, none ntitwariye, tugiye kubwiriwe. None se iyi nzara tuzayigeza he pe? Buriya iyi nzara hari Imana ishobora ikatwica tukiri mu nda za ba mama, turutwa n'intanga yavuyemo tukiri impinja. Buriya no kuvuga ntawe ndi kubishobora. Buriya guca usibye kwita akanyura wenda nkihangana adakora igikoko, ntabwo ndi kuvuga pe. Urebye neza, ariko Imana yo mu ijuru bidufashije. Ariko buriya nta kintu buriya waba wibuka nawe tu, dore ko n'ibikarito twararaga hejo twabicanye, n'inzu mu bupangayi nayo ko buriya barenda kuyidusohoramo, nuko ariko turi gukwepa nyir'inzu. Buriya nta kintu waba wibuka icyo twasigaje ko? Ubwo bwose bwari umubiri. Njyewe si buriya zino Ubwo bwose bwari umubiri. Zino ntinaziguriye mu isoko. Nsigaye nanitse amagufa nk'umuserebanya. Ntabwo nawe wambaye umweru. Umwera ari igitambaro bagataha ku isanduku bagiye gushingura. Buriya nkawe wavutse mbere kabisa, buriya kubona ndi mutoya nkirirwa inzara iminsi 3 umwana, cyokora pe nta kibazo pe. Tubwirerwe rero ngo ushaka rero, niba buriya niba turajya, niba turakora iki, sinzi. Nkoresha ubwenge. Budafite. Nkoresha ubwenge. Butagira. Ikibazo, hanagura amarira, hanagura amarira nibutse igisubizo. Bwamaze no kuma nta gaciro. Hanagura amarira nibutse igisubizo. Yakwiriye. Seka, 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 inzara irasize. Yapoyiriye. Akabi gaseka nka keza koko. None se ipo dukwihagarikamo, waje kuyisohora ahubwo ko ndi kugera mu nzu ikanukira nkabura amahoro, waje kuyisohora wenda ukaja kuyimena pe, wenda ko nagira n'amahoro nkaja kuryama wenda no hasi, ariko wenda nkagira amahoro. Kugira ngo ubwire ngo niba usigaje sanzu kumanza rutoki byafata igihugu. Isasu rimwe. Ku mukomando iri rimwe ku rutoki. Nta nubwo ndi kumenya n'ibyo ushatse kwerekeza none se. Cyafata igihugu. Susikeneye ko dukira inzara. Ndayifite tuna nyinshi. Sama yako hano. Ura ubuze ubwenge kuko bwo gutuma grand frère wange uzana yapo wanjije, we waje kuyizana ukayimena. Grand frère, zana yapo Ja hano. Kuyizana uyimene rero waho wowe. Icya ni boro, icya ni boro. Polisi. Inzara irashize, icya ni boro yizana. Mutaja kuyimena usigera. Kanyizane, kanyizane, ahubwo menya ko inzara yashize byarangiye. Sibona ko rwari umubiri ubu, sibona ko ari umubiri to. Kugira ngo uje kuyimena. Inzara irashize, kanyizane. Ja kuyimena. Fasha tume kandi ninsanga ibintu n'ibicamo urazanga wakanuye amada nako ukanuye amazuru. Munsi n'ibiki biracamo. Inzara yashize. Inzara yashize, zamufasha napfa kugufasha wenda ndebe. Yashize. Iyi si ipo, si wowe witumaga twihagarika boro, inzara yashize. Twihagarika boro. Inzara yashize. Ejo twihagarikaga boro. Inzara yashize. Fashe kuyimena. Yashize bwi kumeneka. Ariko Umutungo guri kumeneka, umutungo guri kumeneka. Fata neza se, fata neza. Tora gukira wa mapira. Ariko kuko njye ntari kunukirwa, kuko njye ntari kunukirwa, ntabwo ushaka ngo uzicwe n'inzara, kunukirwa no guhitamo kuko inzara hitamo. Inkari zo kwa mbere wasubye uranywa inzoga. Kanywe nzobye. Niyo mpamvu ziri kunuka gutya. Izi zo ni izo kwa kabiri. Ayé mi, tèmi bá mi. Reka mama. Ariko buriya munyambikaga. Batwase. Twagiye ahubwo twagiye kayirirwa mu duka yamburirwa fate fatwa nyine. Ugiye gukora ikira. Kambike kano gasigaye tuzagacuruza. What? Ahubwo garafure fata boro twagiye. N'ubuvuzi gakondo, n'ubuvuzi gakondo, n'ubuvuzi gakondo, n'ubuvuzi gakondo, n'ubuvuzi gakondo. Ugiye kumisha abantu ntibari ngo ni ubuvuzi. Weho inzara sikwishe. None se yanyica none. Ujye uribuka ko kugira ngo upfe wakwica. Inzara sikwishe. Ubuvuzi gakondo ubwo tuvuye muri Amerika mu ishyamba rya Amazon. Weho reka ngurisha amafaranga. Ubuvuzi gakondo, ubuvuzi gakondo, ubuvuzi gakondo. Indwara yavura amibe, umuti w'inkorora, amenyo, diyabete, kanseri, gutera akabariro, amibe, igifu, byose irabivura. Iravura ibihaha, ikavura umwijima, indwara zose irazivura. Uramenetse ndagaswa. Twashatse amafite gafite. Ngo gutangiye kumeneka. Ubuvuzi gakondo, ubuvuzi gakondo, ubuvuzi gakondo, ubuvuzi gakondo. Iby'ubwoba ducuruza. Ubu n'ubuvuzi gakondo. Ubuvuzi gakondo, ubuvuzi gakondo. Turamenyesha ko twabazaniye umuti kuva mu ishyamba rya Amazone. Uyu muti ni imboneka rimwe. Uyu muti guvuraga amandayima, amarozi, ibicurane, amibe, prostate no ku bagabo batazi gutera akabariro. N'ubuvuzi gakondo, n'ubuvuzi gakondo, ubuvuzi gakondo. Uvura igifu, bukavura akaberetwa kadakira, amibe n'inkorora. Ubuvuzi gakondo, ubuvuzi gakondo, ubuvuzi gakondo, ubuvuzi gakondo. Uraruvuga ngo urwaye amibe, ngo urwaye diyabete, niki no kudatera akabariro. Ubuvuzi gakondo buratuvura. Si ngubu se? Uno ngo ugurire umuti ahubwo ugire izo ndwara zawe utaka buri munsi. Ubone umuti dore abavuzi babonetse. Muganga! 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 Turi kumva muri gutangaza imiti, muri kuvura iki niki? Amibe, prostate, inkorora, igitundu kidakira, indwara zose. Ugu muti uri kunywaho rimwe ngo ugahita ukira. Uragura ngahe? Ni 500 gusa. Ugahita ukira. Ugahita ukira. Ingwa ariko ibi murangubwira ngo hari umuti guhumuraga. Arawucisha. Uri gukira umuti uvuye mu cyana cya Amazon nuko gukira. Ubisukira aho ngaho. Nangaha ahubwo muganga. Kuba bitewe nuko umenye. Harabaho n'amahande 2000. Bingahe? 4. Ibyo byose? Kuri izi ntabwo umuti 9000. Bikaba 13,000. Oya. Ndabaye umuti n'imboneka rimwe. Ubaga impande ihisikira. Fasha hano wereka. Ntunywe n'100,000. Ubaga impande ihisikira. Ubaga impande ihisikira. Oya ndamwishura 8 kuva ari muganga. Uramutari ko guranuka abantu buzana. Umuti guru kukuvura nango guru kunuka. Akira amafaranga. Ngo muti wawubitse? Umva. Mwe twagiye. Sawa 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 sawa. Muzagaruke. Sawa sawa nawe uta. Okay. Ibyo nakubwiraga wakiwerewerewe. Ibyo nakubwiraga. Cyaga icucu kinsumbye bwenge. Ibyo nakubwiraga. Inzara. Uko umupira gurondera gungwire. Ibyo nakubwiraga wagicucu. Ni amakongomani. Ni amayuda. Ni amazayigo. Amazayigo asha. Shaka iwerewere uzi ko kinsumbye ubwenge. Ni njyewe bavuze sha. Wewe bitewe n'ubwenge ndi kubona ufite. Wihangane mbega. None bitewe n'ubwenge ufite. Ndi kubona uri gushaka no kwiyamamariza ubukuru bw'igihugu. N'ubushefu bwa famiye. Uvuge kuba umukuru w'umuryango. Nzabayobora. Kubera ndi kubona ubwenge ufite. Ewe urakomeye pe. Ubwo umuti uri kuvura imeri n'imbaraga se. Wagira aho yakuvura abantu kanywe ngoga kugakiza. Ubwo umuti uri kuvura uburozi, ukavura indwara z'uruhu, Ingo. ukavura n'uburozi. Karibu mwese muze kuvuye mu ishyamba ryitwa Amazone ku giciro gikeya, 1000 gusa, n'imboneka rimwe. Uri kumva ko ndi kuyabosha neza, n'imboneka rimwe. Karibu mwese muze ku giciro gikeya gusa mu ishyamba rya Amazone, kuvura indwara zose zibaho, indwara zo mu nda, indwara zo mu mutwe. Amavunane byose biri guhita bikira. N'ubuvuzi gakondo, n'ubuvura tugahita tugenda. N'ubuvuzi gakondo, n'ubuvuzi gakondo, n'ubuvuzi gakondo. Izo amahirwe ugakira. Karibu. Twari n'akavugamo abaganga ubiki. Ubu ni ubuvuzi gakondo, ubuvuzi gakondo. None ni ukuvuga ngo nta mibe ndayikira? Urakira, urakira. Urakira ubwoba. Urakira. Na cya cyorezo coronavirus. Urakira. Utakinyura. N'ubuvuzi gakondo. Sindi kukureba ukuntu ndi kukureba, ukuntu urwaye mu mutwe. Nabyo birakira. Cyane, yewe. Dore amakuru akwitonde, ni rimwe mu myaka 1000. Dore amakuru icyenda. Ndafite ibyo, mfite bitandatu. Bagukumburiza. Abana nawe. Urangije hari umuti uhumura. Ubwo mutabiyobewe. Amazone we. Urangije hari umuti uhumura. Zana amakuta, zana amakuta, zana amakuta. Uno muti kuza mu myaka 1000, ni umwaka, mu myaka 1000, gira vuba. Ntabwo uzi kubika, nta bwenge ufite bwo kubika. Bene wisukira sida urayikize, sida urayikize. Byose urabikize. Byose urabikize. Nawe zana amakuta. Byose n'amafaranga, byose urakize. Byose urakize. Ni 1000 gusa, ni 1000, byose urakize. Imboneka rimwe, imboneka rimwe, imboneka rimwe. Zana amafaranga. Vuga urugendo rwiza, urugendo rwiza, urugendo rwiza, murakoze. Mama! Kwa hata hano ni kwana. Iki ntabwo turi ni mu bibari. Kanjenje. Komeza. Kanjenje karirengura gapagasa. Muri ubu buryohe bimeze gute? Nze n'ikimenyimenyi, igihe nakoze Cyandaza hano. Igihe nibyo cyandaza hano. Ayo wibyeho yayo wakoreye. Pardon, igihe bakoye umukobwa wanjye nimara gushingira. Ehe, wakosheje. Cyandaza hano igihe nagurishije umurima. Oya, y'umurima nayo ntabwo yari kwemera kugurisha. Nawe mfite ibyo twakoze cyo. Ukore. Wajya kumva ngo twasobanura ibikumba hafi bari Nyirangarama. Iyo bayita Nyirangarama, ya yindi yo wumvaga ya kera. Umwana ushaka kumenya ubwenge noneho ni ukumuyobora hano. Urabizi n'ikindi kure fata kure. Utekereze. Ngamia nikorera. Ngamia yikorera uje sawa ama Yakobo ikindi. Hano turi ni kwa Asumani Haji, kugira ngo tuhaza buri munsi hari ibindi tuvuga twazacuruza, yani hari abantu bagira ngo kumvune. Ndabisetse rwose. Amahumane pa imbara zose pa ku mubiri pa hano kwa Asumani Haji. Asumani niko yahoze ntazahinduka, Asumani niko yahoze ntazahinduka, Asumani. Asumani niko yahoze ntazahinduka. Kugira ngo bajya kwa Asumani bamubwire ngo afite aho yazimiriye. Muzehe, uri kureba ko umupira wanjye si bamwe bakunkwira ninjya hano kabiri nzajya ndagenda ngo Sure ubuyoga. Honorable niko nabaye nayo ndeke sura siro ukabyina batetse. Byose birahari nawe. Kureba buri kimwe cyose kirahari. Ishuri ry'umuryango. Ukunda ibyitisha.